Bantu mudukurikiye kuri Igitangaza NTV, umuyoboro mukuru Imana yaduhaye. Ubu ngubu twagiye mu karere ka Nyabihu gushaka umukozi w'Imana Niyosenga Theophile. kugira ngo atugezeho ijambo ry'Imana. Ubushize mwamubonye yatugejejeho ijambo, indirimbo mu ijambo. Ubu ngubu bagiye kutugezaho ivugabutumwa. Mwumve ko turi hamwe namwe, kandi mwumve ko tubakunda, kandi mwumve ko tunabasabira n'umugisha ku Mana. Ubu ngubu rero, mukozi w'Imana, turakwakiriye, ni karibu. Murakoze, Imana aho umugisha. Ndishimye cyane kuba nongeye kuboneka muri uyu mwanya. Nanjye nkaba nishimiye kubagezaho ijambo ry'Imana riri mu mutima wanjye rishimisha cyane. Imana ibahe umugisha bene data aho muri hose. Imana ibamere umugisha kandi mukomeze kwishimira ijambo ry'Imana no kuryakira no kuryumva kandi no gushyira mu bikorwa icyo ijambo ry'Imana ridusaba. Kadusenga Imana. Turagushimye Mana nziza, turaguhimbaje. Tunejejwe n'uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuvuge ibyawe kandi dutambutse inkuru nziza y'ijambo ryawe uko wayizanye kugira ngo abari mu isi nibamara gukizwa bigishe n'abandi. Gushimye yuko rero nanjye maze kwakira ijambo ryawe, nawe nagize inyota yo kwigisha abandi kugira ngo nawe dusangire ibyiza waduteguriye. Twese Uwiteka turyoherwe n'ijambo ryawe tugiye kumva, mu izina rya Yesu urakoze, amen. Badusome ijambo ry'Imana dusanga mu Baroma ibice 4, turasoma imirongo yaho 3. Titire iravuga ngo Aburahamu atsindishirizwa no kwizera. Niba ariko biri, twavuga iki kuri Aburahamu sogokuruza ku mubiri? Iyaba Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo, aba afite icyo yirata, ariko si imbere y'Imana. Mbese ibyanditswe bivuga iki? Ntibivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bikamuhanishirizwa no gukiranuka. Haleluya. Amina. Nshuti bene data, intego y'iki cyigisho cyanjye iribanda cyane ku kwizera. Ku kwizera sogokuruza Aburahamu tubona aha ngaha muri iki gice cyaho cya 4, tubona ko Aburahamu yizeye Imana bituma mu kuri uko kwizera Imana kwe bimuhanishiriza no kugira icyo no gukiranuka. Ariko Aburahamu yizeye Imana ate? Yabaye sogokuruza w'abizera gute? Ndagira mbabwire nshuti y'Imana, bwoko bw'Imana, aho muri hose munyumva, ndagira nsubire inyuma ho gato. Igihe umuntu Adamu na Eva bakimara gucumura bajya kure y'Imana, nta byiza bari bategereje imbere icyo gihe bamaze gucumura, kuko ubusabane hagati yabo n'Imana ntabwo bwari bugihari. Nta byiza rero Imana yari yateguriye abizera bari bagifite, kuko bari bamaze kujya kure yayo. Ariko kuko Imana yakunze umuntu, Kristo iramwohereza aza gucungura umuntu kugira ngo umuntu yongere kugaruka rero imbere y'Imana, nuko asabwa kwizera. Haleluya. Amina. Noneho aha dusomye inkuru Aburahamu ko niba ariko biri, twavuga iki kuri Aburahamu? Aburahamu sogokuruza w'abizera ku mubiri yatsindishirijwe cyangwa yatsindishijwe no kwizera, Imana imugirira neza kubwo kwizera. Haleluya. Amina. Natwe iyo tutarakira Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwacu mu buryo bwo kumwizera, ngo twatuze n'akanwa kacu yuko ari umwami, tuba turi kure y'Imana. Ariko twegera Imana twatuje akanwa kacu ko Kristo ari umwami, tukizera imirimo n'ibitangaza bye, tukizera umurimo wa Kristo yakoreye ku musaraba, tukizera ko yaje kuducunga kuko Imana igira ite? idukunda. Kristo yaje kuducunga kuko Imana idukunda, hanyuma natwe tukinjizwa muri ubwo buryo bwo kwizera Kristo, tukegera Imana mu buryo bwo kwizera. Aleluya! Natwe bikaduhanishirizwa no gukiranuka biciye mu kwizera, bidaciye ku mibiri, ku mirimo yacu n'ibikorwa byacu, ahubwo twizera Imana bikaduhanishirizwa no gukiranuka biciye mu nzira ya Kristo. Aleluya! Amen. Yesu nashimwe. Amen. Reka mbagezeho iyi ndirimbo ho gakeya, h'agace gatoya. Hari indirimbo ngo ubwo twari kure y'Imana, nta byiza twari dutegereje, ariko amaraso ya Yesu yatugaruyemo ibyiringiro. Haleluya! Ibyiringiro byacu si uko tuzana ibintu twikoreye, si uko tuzana iyindi mitwaro ku ruhande, si uko tuzana ibintu dutunze, ahubwo ibyiringiro byacu biduhanishirizwa no kwizera kubw'amaraso ya Kristo yaducunguye. Hanyuma muri uko kwizera imirimo n'ibitangaza Yesu yakoreye ku musaraba, kuko ari igikorwa Kristo yakoreye ku musaraba nicyo cyaduhesheje ibyiringiro no kwegera Imana nyako, kuko ayo maraso ya Kristo niho tubonera kwegera Imana nyako. Noho ibyiringiro byacu by'uko tuzabona ibyiza Imana yateguriye abayizera tubibonera biciye mu maraso ya Kristo. Haleluya! Iyo tumwizeye tubona ibyiringiro biba bihari. Haleluya! Noneho refrain yo ndimi ikavuga ngo amaraso ya Yesu yatumaze inyota n'inzara, amaraso ya Yesu yatumaze inyota n'inzara, kubw'amaraso ya Yesu no mu butayu turashima. Haleluya! Amen. Ndanezerewe cyane kandi ndaryohewe n'iri jambo ry'Imana. Nshuti bwoko bw'Imana munkurikira, ndagira mbabwire ngo nawe muri uko kwizera Imana, Aburahamu yizeye Imana bimuhanishiza no gukiranuka. Ariko hari ikintu gikomeye Aburahamu yahuye nacyo. Umurongo waho wa gatatu akavuga ngo mbe, aho ngaho mu Baroma ibice byaho 4, umurongo waho wa gatatu akavuga ngo mbese ibyanditswe bivuga iki? Ntibivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhanirizwa no gukiranuka? Ndagira aka kantu nkatindeho ngo mbese ibyanditswe bivuga iki? Aburahamu yizeye Imana bimuhanishirizwa no gukiranuka. Ariko iki kintu ndagira ngo mucyumve nshuti bene data, bwoko bw'Imana, nshuti y'umusaraba. Aburahamu yabuze urubyaro yizera Imana. Aburahamu yageze mu gihe gikomeye, imyaka iba myinshi atarabona urubyaro, atarabona umwana, ariko akomeza kwizera Imana. Murumva aho hantu ikintu gikomeye, yari ari mu kigeragezo, ari mu kibazo, ariko Aburahamu akomeza kwizera Imana. Umugore we aragera hararambirwa, yumva nawe ageze mu gihe cy'izabukuru ariheba, ariko abwira umugabo ati rwose ndabona ukuntu bimeze. Umugore we acika intege. Aburahamu nawe ageze igihe acika intege, yumva icyo umugore amubwiye, aragenda abyarana n'umuja. Ariko kubwo Imana yari yaramushimye kubwo kwizera yari afite, n'ubundi igihe kigeze Imana yongera kumwereka yuko imukunda, yongera kwibutsa isezerano rye ryayo hagati yiwe na Aburahamu, aramubwira ati ugiye kuzabona umwana w'umuhungu uzamwita Isaka. Imana yohereza marayika, uzamwita Isaka. Haleluya! Aburahamu abasogokuruza wacu kubwo kwizera, ntabwo ari mu byo kwizera, niyo muntu wa mbere wizeye, arahagarara, arashinga, ahura n'ikigeragezo, ahura n'ibibazo bitandukanye, ariko akomeza kwizera Imana. Imana nayo kubwo kwizera yari afite ntiyamutetereza, igihe kigeze abona umwana.